Kisekise. Ni gise nyine. Kisekise. Njyewe sijyanye safa. Hello my people. Hello guys. Mumeze mute? Twongeye twaje kuri ka gacano Tabaza Family TV show. Twababwiye ko tutazabicisha irungu, twongeye twagarutse muze mubane natwe muze tugiye kubabwira, hanyuma turenganisha abantu bafite ibibazo bitandukanye. Mwihangane, uyu munsi biraba bimeze nabi, ejo bikamera neza. Abantu nyine bagize ibyago cyangwa se bagwaye, mwihangane, isi ni kwimeze. Umunsi umwe biza bikunda, undi munsi bikagenda nabi. Rero muze mubane natwe, twiyegereje na mugenzi wanje n'umukameramani, nawe wegere ubane natwe, hanyuma mugenzi wanje n'abasuhuze nyuma dutangire. Mumeze neza, twebwe tumeze neza, turashima Imana. Murabona kuko twabukereye uyu munsi, turasa neza, turasa neza. Twaje kubasusurutsa uyu munsi, twari tubakumbuye, twongeye twagarutse kujya muza mubikorana. Rero mutera udutebe kujya muza muga, noneho hari ibindi ndagira ngo uyu munsi haje ibintu bidasanzwe, ibintu bidasanzwe mu twumvaho. Twebwe dufite sije tuzoza tuganiraho ngo dufite umuruho, ikizoza kiza tukumva ko ari ubusa tukivuga ko tubabwira kiri tayari ku bwanyu. Kandi nta kindi tubikora ngo tubasusurutse, stress agabanuka, amasukari agenda agabanuka. Isukari menshi yarazamutse. Twariyemeje kugenda tumanura amasukari y'abantu, imiti yabaye myinshi, ariko amadoze mugabanye, museke. Guseka ni ubuzima, guseka byo zongera iminsi yo kubaho, kandi bigatuma imitima ica, bigatuma n'imitwe yoroha. Abantu benshi barwaye imitwe, stress zigashira, ibintu byose. Guseka ni umuti, ukazubakara mwanya bitera upfa vuba. Uzoza wishima, useke, zongera iminsi yo kubaho. Kandi ntabwo byanditse mu gitabo. Guseka ni umuti w'ubuzima. Twaje none mwongere muze mukomeze mutere udutebe, kandi abatarakora subscribe mukarebera mu idirisha. Ebana turababujije muza mukanda subscribe. Uca mu muryango nabikiza avuga ngo uca ngo uza mu rugo rw'umuntu agaca mu irembo, utabanyuze none ndi muri abajura, ariko nyine mwinjire, mureke guca mu gipangu, muza muca mu irembo ritunganye, apana mu madirisha. Murakoze cyane, mukomeze mudukurikire kandi muze kubana natwe mu biganiro byose dukora. Hanyuma maruje ngo hanyuma twegereje kameramani. Uyu munsi noneho kameramani niwe uri budususurutse uyu munsi. Ijambo nigiwe ni udutekeye, tugiye kurya ibyo yateguye. None ahangaha muze mukomeze muhane natwe, kandi ni karibu kameramani, abari ku buhanga bw'ivyuma. Noneho uyu munsi ni uwanyu. Hanyuma nanibagiwe gatoya, mbere yuko dutangira isije nyirizina, nabishaka kubaza mugenzi wanje, niki cyagushimishije mu buzima bwawe? Niki cyagushimishije and then niki cyakubabaje? Niki cyanshimishije mu buzima? Ikintu cyanshimishije mu buzima cya mbere cyantunguye ni ukwitwa mama. Wow, Iko sawa. Kwitwa mama nziza cyane. Icyakubabaje mu buzima? Ikintu cyambabaje ni uvuga ngo cyarambabaje. Nibuka ko umuntu azababara buri munsi, ariko ikintu cyarushije nibuka. Nta kintu na kimwe cyakubabaza mu buzima bwawe ngo wumve ko nyine mbese ntabwo hoshira nk'iminsi ibiri utabyibutse, cyangwa umunsi, cyangwa icumweru, mbese bihora biza mu mutima wawe ukabyibuka ukabitekereza? Nta na kimwe. Ikintu cyambabaje n'ubu cyatumye kwizera umuntu bitaba cyane. Nari umuntu yambwiye inkuru
amakuru nkiri mutoya n'ubu byanze kumvamo ambwira amakuru ngira ngo niyo ndayavuga. wowe urayavuga nawe yaza kubesha se? we yarambwiye mbaza nyirayo ndagenda ndabwira umuntu ndamubaza si ibi bintu byarabaye ngemeza nk'ibyabaye nkiri muto ndangiza ibyo bintu nsanga ari ibihuha kuvugwa kugeza uyu munsi kuvuga amakuru iyo mbonye ayo ari yo yose bakubwiye sinshobora kuvuga amakuru cyangwa se ngo kurya umuntu azavuga ikintu ukumva ikintu ntazi sinshobora gutanga amakuru. ariko umuntu nawe yari yaguhohoteye wari ukiri umwana? nari nkiri umwana ikintu mbese kikurenze icyo kintu cyaramba kugeza n'ubu urashaka itekereza ntinya ikintu bavuga sintinya kuvuga ngo wenda kuvuga amakuru no yavuga ariko ntinya ikintu navuga bakambaza ngo ese iki kintu niwe wakivuze byagenze gute kugira ngo uvuge icyo kintu kuva nkiri umwana mbese utinya kwisobanura kuri busheni mu buzima bwanje naravuze ngo icyo kintu bazarinda bashimira. ntiwavuze uwakikubwiye kubera kera nari navuze kandi nawe ushobora kuba impaka kunyihakana kiri umwana sinabitekereza. urarengana kubera ko wowe urumva gusa nyine umuntu yarakubwiye ntawari kwemera ko noneho uragenda wowe ushaka amakuru noneho full information nyine neza umaze kandi ati umuntu ukamenya gushaka amakuru yamubwiye n'ibintu bimwe ariko si wowe wenyine bibaho abantu benshi bize bibabaho je byambayeho nkiri muto barankubita babinziza nanga kuvuga ibintu wabimbwiye nkabona nimuvuga baravuga ati si ubundi we wemera amakuru y'uriya muntu gute ahubwo wari cyangwa se waje urumva waranabikubitiwe ahubwo aricyo cyakubabaye ahubwo yari kicwa ngo ukuntu bagukubitiye ikintu kiri umwana wamuvuga kugeza n'uyu munsi icyo kintu nzamvuga. none se waza uvuga ngo wabikuye hewe igihe bakoze barambajije ngakana ko atari nje wabivuze kandi ari wowe wavuga ari wowe wabivuze kandi ari nje wabivuze uwo muntu avuze ko ari nje wabimubwiye ngo arangize mbona sinisobanura n'ubundi barankubita ndacecekaga barankubita ariko ubu nkiri umwana kugeza uyu munsi sinavuga inkuru ntazi cyangwa ndahagazeho. umunyamakuru urakomeje kuraje ubundi kuvuga amakuru udahagazeho sibyo ntabwo ari byiza. ikindi hari igihe wavuga inkuru mu bandi ukavuga ati wenda ni ibisanzwe ni ukuvuga ngo ikintu cyose cyerekeye amakuru ariko none ayo makuru none nayo yari sitarike mugari wawe yari sitarike nanjye kuzumva nkaho zari sitarike kubera ko zarakubabaje kandi mbese zabaye uri muto ikintu cyatumye kukubwira ngo ngwino uvuge ikintu wavuze nicyo kintu nawe bankubise nawe ntinya inkono mu buzima bwaje bankubise yewe kitari mu mutima bamutunze urutoki gusa bankubise bitewe n'uko umubyeyi wanje yari ameze urumva ameze ni ukuvuga ngo ni ikintu nirindaga wenda kuvuga ngo papa ngo arumva ngo byagenze gutya cyangwa se n'undi muntu aze kumwiyama icyo kintu mu buzima bwanjye nari ngitinya ariko noneho bankubitira ikosa ry'uko navuze amakuru ntazi ndavuga ngo nzarinda apfa bataraza kumbwira ngo n'ubu mbese ntabwo wabivuze na n'ubu nta bundi byahise bishirira kandi yari amakuru asanzwe gusa atari n'ibintu bikomeye. hanyuma ikindi nshaka kukubaza ahubwo mwakomeje muvuga ibintu byinshi nacibagiwe ndongera ndacibuka ndongera kandi ndacibagiwe yawe kirahari. mbese niki ni ryari waseze mu buzima bwawe? guseba koko kamera ko mu bantu nyine guseba nyine ikintu gishebeje nyine yakoze kandi kiba mu ruhame nyine abantu bose barakibona nyine mbese guseba nyine iyo noneho ikihe aravuga example nimwe nigeze kubona nani uriya chance umuhanzi uzuririmba mu Kamenge aravuga ngo yari ko aririmba yambaye ibintu bisapu mu ngambaro z'abagore ese ni perike ngo kiratibuka we yabimenya ko cyatibuse
kandi rero ntariya ni kaburya ko kuvuga ngo ni ikibuga cyo kwambutsa Ahubwo nigeze no kubona n'undi mukobwa aragiterura aracambara agicuritse kubera nyine guseba kubera gucanganya ikintu aho nigeze kubona n'undi mukobwa nawe habyina igisimba cyane cyangwa kiguruka nawe ni video ntabwo nabibonye live neza ugira ngo ni umutwe usimze nabonye turagurutse ari mu kiganiro yabanje muri senti bazabasera mu ruhame ukuri nwe nabyo utaraseba na rimwe cyangwa uri kubihisha oya ntacyo nibuka pe ntacyo nibuka icyo cyo impamvu nibutse icyo kintu ni uko kimbamo niyo mbonye umuntu ari kuvuga amakuru nyanumva ubwoba abasha umuntu binavuga niyo habivuga cyane n'undi muntu ni ukuvuga ngo mba numva nyine ni ibintu biri limite kuri njyewe kandi byangiyemo numva ari ubuzima. Aha, hanyuma sasa tugiye kwinjira mu kiganiro nyirizina. Karibu kameramani, ijambo ni ryawe muri kano kanya. Sawa, murakoze cyane. Kandi dukomeze dukande kuri subscribe, abatarayikora abayikoze mwirinde mukomeza mwandike commentaire munasharing. Uyu munsi twaje kubereka abagore bo muri Norvège bo muri 2026. Abagore bo muri umugore wa mfurere bavuze ngo muri izi siku musiku za zene musiku za zene. Hano dufite mbese ni geragezwa ritoya ry'aba bagore bo muri iki gihe badaheruka ruguru, batazi gutsinda, baba batubwira amasano no gutsinda se birimo, baba batubwira amasano, batubwira abantu bashobora mbese gutsinda, abo bemerewe mbese kubaha nyine nka ba sebukwe na ba nyirabukwe muri famiye y'umugabo wiwe y'abagabo babo. So rero ikibazo cya mbere babaza ba sebukwe w'umugabo w'umuntu, mbese sobukwe muri famiye yanje, jewe tuvuge papa, ba sobukwe ni bangahe? Ntiwobabara bose ngo bamare, ariko urambwira ngo ni n'abana ba mukuru wiwe, n'abana bande se cyangwa se nibe, sinshaka kuvuga ibisubizo kubera kana babaje ikibazo. Basobukwe ni bande mu muryango? Nojo kibazo kuruvuga none se tubavuga amazina? Oya tubavuga amazina, reka dutegere mama Joshua hariya nabaza tubwire. Badadabukwe ni abantu bavukana na se w'umugabo muri famiye yose bonyine gusa bavukana nawe mu ndimi gusa, nyine bavukana nuko basekuru bose wenda habitanu cyangwa bitandatu, urumva wenda basekuru nimba ari 5, urumva bari bavukana, abahungu babo bose ni ba data, abahungu base wabo w'umugabo bose mu gisekuruza cyabo ni basobukwe. Cyangwa se urumva nimba ari abanyabyinshi dufite imirara mu banyabyinshi imirara inzu z'abanyabyinshi uko zigiye zimeze, wenda hari abatubyayemo nabo babyaye umugabo, nabo navuga ko ari abadata siko ababyaye umugabo nibo basobukwe, ariko batamuzaye si basobukwe. Oya si basobukwe ngeze muri amakane. Twagishubije ukura amagabo wirukanka ngo twagisubije nabaje mama Joshua wenyine, niwe mama Joshua wundi nawe ngeka kumubaza ngaho bakugendera nawe utanga ibitekerezo nka bibiri kuri nyuma y'ibyo ngibyo. Bashiki b'umugabo nibo bafata nkabande, bashiki basobukwe bafata nkabande, bashiki basobukwe bashiki biwe nyine baje gusenya. Ayaye
bashiki ba sobukwe Mm. ntibashanga naringize ngo bavuze ngo bashiki bawe None se nyogosenge nashanga yavuze nyogosenge wawe siko bashiki ba data bukwe ndori nyine none bashiki ba papa jewe wowe batekereza gute wowe se bashaka wawe None ko arimo ngo ni banyogosenge wowe ukisiga ende wowe ukisiga nisiga gute None numvise ko rwose ari nkaho ugiye nko kwisiga wowe ngo ni banyogosenge sawa twagiye ikindi kibazo uwo mbwira mama Joshua wowe umuhungu w'umunyamurenge tuvuge example hano umuhungu wawe umwana wawe mu masano ya kinyamurenge ni bande yemeye gushakana nabo n'abatemeye gushakana nabo umwana wanje mu Joshua uyu nguyu umufatire urebe nyine nk'ari iwanyu muri famiye cyangwa se no mu yindi mirara y'abanyamurenge ariko cyane ndavuga muri famiye bajya basa n'abegeranyeho bukeya ni bande iyo ushakamo n'abatoshakamo yoshaka muri babyara biwe yoshaka ababyara biwe ntiyemere nabo gusa abo begeranye yoshaka ababyara biwe nta bandi yemera gushaka nabo babyara bawe wemewe kubashakamo babyara bawe mu kinyamurenge barabashaka barabashaka na se ababyara bazashakana abo babyaraga biwe ni benshi ni bande habe n'umubyara we direct neza nawe yemusha oya nta kibazo wowe kuri uwo mubyara wewe umubyara wiwe ni umwana wande nande kuri wewe umubyara wiwe kurinde wewe ko ndakubaza ibibazo umubyara wiwe ni umwana wa nyirarume cyangwa se wa nyirasenge ubishaka ko mbizi hanyuma niho yemerewe gushaka mu muryango wa bugufi ariko bitabuze nuko yashakana n'uwo yikundiye tubuze atari ukuvuga ngo ni no mu bwoko bwacu nyine oya birumvikana mu yindi miryango ese ni ukubera ko umwana yashaka kwa nyirasenge ariko ntashaka kwa se wabo hasi waba ari mu muraro kwa nyirasenge we si so wase nyirasenge akaba yaragiye mu numvaga ariko bose ni amaraso bose si amaraso si 50 kuri 50 ya ubu ngubu ntibikibaho cyane hari abatazabikunda ariko abandi mbere byaraba kandi baba bafite nyine kandi banakomeje no gushakana n'ubwo bitanabujijwe ariko urumva nyine nkuko mu Joshua bisubije wemerewe umuhungu yemerewe gushaka umwana wa nyirasenge cyangwa se umwana wa nyirarume ese umwishwa we bimeze bite ngari nkabambwira umwishwa gute umwishwa n'umuntu umeze gute ukinyamurenge umwishwa wawe se umwishwa nyine n'umuntu umeze gute wewe tuvuze ngo nyine uvuga ngo uri umwishwa wande mu banyamurenge uwo kwita umwishwa wawe yaba ari umuntu umeze gute bamwe babonye umwishwa wawe banyukuru mese ni bande ubwo bamwe yombaga ni benshi basaza ba mama aho ngaho ndazumva ko muragenda mubifata neza aho ngaho ni ukuvuga ngo umwishwa w'umuntu nyine niba ari umwana wa nyakuru ari umwana wa mushiki wawe iyo mubisobanura neza ni umwana wa mushiki wawe niwo mwishwa ariko umwana wa musaza wawe bamwita gute mu Joshua umwana wa musaza wawe ni umwana wa musaza wanje nyine yitwa ngo izina ryiwe ni iki cyawe ni umwana wa musaza wanje ni iki cyawe nyine uvuga ngo iki nose hari ukundi kuntu babivugamo hari ukundi kuntu babivugamo si umwana wa musaza wanje nyine nose kuvuga umwana wa musaza wanje si ikinyamurenge ico ndakizi nishobora ushaka ko mvuga se iki nishobora ushaka ko mvuga ngo umusengereza wanje none se nyine nivyo nyine dushaka mu kinyamurenge ko bavyita namenye ko arico mushaka ko mvuga none ko nabanje ku mwana wa musaza wawe bamwita gute roho uri umwana wa musaza wawe oye iyo kuga kera wewe ibyo ni zero
ese ikindi ni iki reka dukomeze n'ibindi bibazo ariko izo masana kandi abana bigiye kuba bizibyuye urabona se hari izo twananiwe hari cyane cyo twari dutsindwa kera mumaze gutsindwa kimwe turi abanyamurenge turi abana b'umurenge nta kintu na kimwe cy'amasano keretse ari ibyo gutsinda wenda ducanga ariko ibintu bijyanye n'amasano turi abana bo kwivuko nta kintu cyatunaniye ndabyumva mubishoboye iby'amasano murabizi turahinduraho sijeho bukeya ntabwo ari cyane nyine ni activité ese twabyitaga gute ni education civique morale bijya twitaga nimba ari SM babyitaga SM mbese nyine ni ibibazo dukomeje kubaza amagambo arambuye SM ni education civique et morale ndagira ngo yo kuvuga mugacanga mukagira ibintu byose mukagira mugacanganya ibintu muri abana b'umurenge kandi murenge duturanye n'ibindi bihugu kandi muri bimwe muri ibyo bihugu mwabigeze tugenda tubivuga amazina ngo mwabigezemo ariko muzi amakuru ahagije kuri byo ndavuga ngo muzi nk'amakuru y'u Burundi tubara ko i Burundi muza muhumva kandi turasa n'abagiye nko guhuza kuri n'amazina musanga duhujije timuyoberwa amakuru yaho aho mu Rwanda nubwo twayoberwa gasiga igihugu cacu kandi gati twanakivukiye abaye nta kibazo ariko nandi timuyoberwa utuntu tukadukera ushobora kuba mwumva ku maradiyo sawa twagiye ubuze uzatungurutse kiri uzazusubiza Joshua uri hepfo nuko ba Joshua babaye nk'abacubakaga ubwira abaperezida babiri uzi bategeretse u Burundi umuperezida wa mbere uherutse gupfa yitwa Nkurunziza nibyo ngibyo bamwita bita Nkurunziza siko hanyuma uwa kabiri yitwa Sendagara Ndayishimiye mu izina rya Yesu iryo zina ribaho Ndayishimiye ngo Sendagara nakubwiye babiri nta bandi wowe bawuzi wese pure nawe ni Sendagara akaniba wambere muri Sendagara ariko nyine indagara nyine awundi se gwato agato nawe yari president ngaho wowe haraba ngaho baba Joshua sawa ngaho mwunganira nabo ngaho nyine Nkurunziza na Ndayishimiye sibo perezida bategetse u Rwanda n'uze u Burundi inde nande Nkurunziza na Ndayishimiye nta bandi muzi ni benshi arabandi bari inyuma tumenye se Burundi byari situwamenye ejo bundi tuhazi amaze kuduteza ibyago okay twagiye haramenye abantu abo mama Joshua wundi ese ko dakoresha amazina cyane ariko ntacu nyine mbwira wowe tubwira abaperezida bategetse u Rwanda uzi ari abahari n'abategetse bigeze kumva nyine urumva kuvuga ntabwo bari bo biteka ryose nyine tuvuye ku Burundi tugiye ku Rwanda bategetse u Rwanda ni Habyarimana abigeze gutegeka na Paul Kagame hari abandi Perezida Kagame hari abandi yatsimbuye si we yatsimbuye se Zamungu yitwa Zamungu se siwe Habyarimana se
niwe haba Mungu cyangwa ni za ni pasiteri Bizimungu. Bizimungu niwe uriya amaze kuvuga Habyarimana. niwe Habyarimana Zamungu na Habyarimana Zamungu so wasimbuye Habyarimana Ni Bizimungu ntabwo ari Zamungu. so wasimbuye Habyarimana Iyi nyine wasimbuye Habyarimana nyuma baza gukora amatora. Twagiye iwacu muri Kongo muri Kongo murambwira bane muzi. Bane muzi mwembi musayidirane kugira abaperezida bane bategetse Kongo muzi. harimo Mobutu bakabira bombi si babiri se bakabira bombi bagira amazina nyine atandukanye. aha twavuze bakabira bombi na Mobutu na Gisegeta bose bane akise bakabiraga ni babiri ariko nyine bafite amazina atandukanye. Bafite amazina atandukanye. ni Gisenyine Kisekise Njyewe zijyanye ya safari. Perezida Kisekise ngo mwavuze hariho Kabila Pere akaba Kabila Joseph na Gisegise Okay, twagiye muri Kenya. Muri Kenya murabambwira bose. ni benshi se twahasanze umwe se nasimburwa na mugenzi we twahabaye tungageze kumva amakuru na habari. Muri Kenya ni bande? muri Kenya hariho se wa wundi yari Uhuru hariho Uhuru ni Uhuru akaba na Moyo Moyo wa Mungu moyo wangu moyo nyine bamwita Moyi wabivuze ko bafite network. navuze Moyi wavuga Moyo iwe yavuze ngo Moyo ariko niba batangiye niba bari gusoza ntabwo namwibukaga haramurundi nuriya Buhari uri uhari se ninde ko wamutunga isokwe. hariho Ruto na Moyi na Uhuru na uyu uherutse gupfa n'indera Raila oya Raila sigara kwa president kwa yari ari president wa population wa wundi wari warahinduye amata n'indera wari warahinduye amanuraga amata Moyi ni wari warayangize wohezaga abanyeshuri amata cyane abana amata. uwo yarasimbuye ninde uwo yatsimbuye kandi nababajije ngo mubwire abaperezida uwo yatsimbuye uwo yatsimbuye si Uhuru se wamusimbuye uwo yatsimbuye oya ni ukuvuga ngo hariho perezida wabatangiye wa mbere ndabasomaho keya ise wa Uhuru yitwaga nde? niwe wabaye perezida wa mbere wa Kenya. se wa Uhuru yitiranwa na hariya kiriya kibuga cy'indege cyabo Uhuru Kenyatta Jomo Kenyatta Uhuru Kenyatta aho ndabasove aho yatsimbuwe n'uriya watangaga amata bavuze ntuze Moyi. Hakazaho ikindi cy'amazuru bageza batonganya tugeze gutonga amazuru nicyo ushaka uraciye bapfuye bakurikirana n'uriya wundi mu minsi yitwa ndamwita yanjana ke na i Kenai uramuzi Jose sina namuzi Kibaki twagiye uko mwayobewe na hariya kwa mama Rusi ku bitaro hara mwabyarira oya nako nibuka mama kaburi cyari cyo we niyo bya Kibaki sinako waza wibuka mama bakiri mbere Kibaki Nukundi mwabaye mu bitaro za Moyi se sinari namuvuze kare mwana nabyariye no mu bitaro by'umugore nari namuvuze ngo Moyi
wari wavuze ngo moyo ndavuga ngo moyo sawa ntacyo ni pronunciation ngize aho twagiye harabura ikindi gihugu kimwe ni bibiri mu Buganda murambwira babiri mu Buganda je namenye ubwenge uyoboye sokuru yitwa nde Museveni ni mwezi undi nanje nta wundi muvuge none wowe simbuye ni ninde hari undi warugira sirani mingi yitwa Idi Amin tata Idi Amin aho abandi ngo ni bawo Obote kandi benshi nabo ariko nyine twakuze dusanga Kaguta ari uhari Kaguta Museveni tubaza bahano bahano sara bahano nta president bagira nyine twagiye tugiye kuja Tanzania twabaroze muhanda mwaka bavuga kababiri Magufuli gusa yabaye kanukuri nore Samia Uhuru Samia Uhuru Samia Sururu Mite Samia Suruhu hapana Sururu akazaba cyaze ndakurahiye ese ikizamini cy'abazoze mwanye mucurura mwagize ubwoba ndimo bonyine gusa Magufuli na Samia Suluhu Magufuli nawe yaratinze cyane ahubwo yabayeho mandiya sizitatu zibira ahubwo ya kabiri cyane yangu yakoze ibyo gusa ya kabiri yangu tabara wowe yatsimbuye nuko Magufuli yagiyeho hari ntuza yatsimbuye buriya witwa ngo ni wita Kikwete hakaba undi nawe wavuze ngo ni Mukapa Benjamin oya numva mushoboye ahubwo muba mufite amakuru menshi ahagije nuko mutagize